Salama fiti. Salama nyine. Meze bitese. Kandi wasanga ugitegereje wa mukobwa. Yes ati wabimenye ndamutegereje nyine. Sha ngaho komeza ukutirize. Genda. Umusizi garancika wagenda wamenyereye kwiri gusenga uzajya kurya beza barashizemo. Ko kigenda gusa. Ya baba. Sha aha nanjye kote rya pasiteri ndarishyira hasi. De kuri ya mwana w'umuhungu akutirize koko. Sha nanjye aha namugwaho pe. Aha, reka nigende. Gose umuntu tumwe rwose mbaburira uwumi kuko uyu munsi uramutse unyemereye none ibintu byose byatabihinduka nago nyiri kwa kundi rubebe rwose unyemereye uyu munsi nahita ngutunza nkagutunza no mwijuru nuko uyu munsi kibanga Wait. Fatana Wait. Ntabwo ndi kureba nyine kujya kwa muganga no kuri kwemana wewe imitsi we yabaye paralize we Jesus mu mugongo nagiye kwemana yo kwa muganga imitsi ntabwo ndi gukora neza gerageza uzamure Fata kosa mwifata we. None se kandi mwifata we. Kwano ndakora ndagira mu mugongo. Sunda gushobora n'ibiro ufite. Gerageza utagwa mu mugongo wa munini we. Umva ntago ndi bukubashe. We. Ndamukwanye nyamara ndagupfana leta iraguhana. Ibiro byinshi. Ndagaguhana we. Tiraguhana baragufunga ntago mushobora What? Ibyo ni ibiki numvise Bombo clap Yene mitwaro urwaye ibyo bisusu byawe se bituma umuntu ashaka kwinyesera